Shalom shalom nshuti z'Imana, turabashuhuje mu izina rya Yesu kandi turabifuriza umugisha w'Imana. Twatekereje ko twajya tuganira ijambo ry'Imana ndetse tukaribasangiza dukoresheje iyi channel yitwa Impinduka, kugira ngo turusheho gusangira ijambo ry'Imana ndetse no kuzana impinduka hagati yacu. Ni igihe cyo kushaka Imana, ni igihe cyo kumva ijambo ry'Imana, ni igihe cyo kwemerera Imana ikazana impinduka mu buzima bwacu. Kandi impinduka yose ntiyashoboka tudashoboye kumva Imana. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ukwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva ukazanwa n'ijambo ry'Imana. Twumvise rero ari byiza kandi by'ingenzi bikwiriye kugira ngo tujye dusangira ijambo ry'Imana muri series zitandukanye, aho tuzajya tuganira n'abakozi b'Imana batandukanye. Jewe rero ubagezaho inyigisho, ubagezaho ikiganiro, nitwa Pastor Gatete Alfred, ndi umushumba w'itorero Elim Community Church rikorera ahangaha i Nyarugenge. Ndabashimiye kandi mbasaba kugira ngo dukomeze guteza imbere ubwami bw'Imana, duteze imbere ministry, duteze imbere ivugabutumwa, dukora subscribe nimba utarayikora ukayikora, ugakora like kugira ngo ndetse ugakora na share kugira ngo usangize n'abandi bari hirya no hino bashobora kumva ururimi rw'ikinyarwanda, nabo bashobore gukurikira izi nyigisho. Turabizi neza yuko tuzagubwa neza, tuzanezerwa, kuko inyigisho z'ijambo ry'Imana ziherekejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Murakoze, Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu, amen. Tubahaye ikaze mwese bakunzi b'umusaraba, turabifuriza umugisha w'Imana, kandi nk'uko bisanzwe turabasaba gukora subscribe kuri iyi channel y'Impinduka, kugira ngo turusheho gusangiza na bene data bandi ubutumwa bwiza, ndetse bijye bituma mubasha kubona notification igihe cyose hagiyeho ubundi butumwa bushya, kugira ngo mushobore gukomeza kudukurikirana. Uyu munsi ndifuza yuko tuganira ijambo ry'Imana, ibanga ryo kwihererana n'Imana. Ibanga ryo kwihererana n'Imana. Ibanga ryo kwihererana n'Imana, ahangaha turaza kureba ni gute umuntu yakwihererana n'Imana ubwe. Ese harimo iki muri uko kwihererana n'Imana? Harimo irihe banga? Harimo iyihe nyungu? Harimo iki kintu tubasha gukuramo? Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo ibice 6:6, twumva ijambo ry'Imana ritubwira. Matayo ibice 6:6 haravuga ngo, wehoho nusenga uje winjira mu nzu ubanze ukinga urugi, uhereko usenge so mwihereranye, kuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Wehoho nusenga uje winjira mu nzu ubanze ukinga urugi, uhereko usenge so mwihereranye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Ibi ni umuco cyangwa se ni imyifatire Yesu yashakaga kugira ngo yigishe umuntu ushaka kwihererana nawe, umuntu ushaka kubana nawe, umuntu ushaka kwicara yumvikanisha ijwi rye imbere y'Imana. Ni igihe abigishwa be bari bamubajije, bamusabye ko yabigisha gusenga. So ahangaha birasa naho bigaragara, iyo usomye imirongo ibanza arakubwira ngo ntimukamere nk'ababandi, ntimukamere nka za ndyarya, ntimukamere nk'ababandi basenga basa naho bishushanya cyangwa biyerekana, bakajya mu masangano y'inzira bakabigaragaza, ndetse akanagaragaza yuko umuntu wiyirije ubusa akagenda bivuga hirya no hino agaragaza ko ababajwe nuko ameze nabi, kwiriza ubusa byamugoye cyane. Abo ngabo ko ingororano zabo bamaze kuzibona, kubera ko abantu babagiriye imbabazi, babonye ko ari abantu bakora ibintu bikomeye. Aha rero arongera avuga ngo ni wowe niwiyiriza, wisiga utuvuta, wiyumanganye, ntugaragaze umubabaro, umere nkaho nta cyabaye, umuntu ntamenye icyo wakoze, kuko so wo mu ijuru ureba ibyiherereye, ureba ibyo wakoze wiyemeje umutima wawe, ni uzakugororera. Ageze hano mu gusenga aravuga ngo wehoho
cyangwa se mwebweho nimushaka gusenga winjire mu nzu yawe, numara kwinjira usubizeho urugi, numara kurusubizaho wihererane na so umusengera ahiherereye, nawe ngo ahora ari ahiherereye ategereje abaza ahiherereye kugira ngo ashobore kuvugana nabo. Aya magambo aratangaje cyane kuko iyo usomye mu rurimi rw'igifaransa cyangwa se mu cyongereza hari irindi jambo bongeraho, hari avuga ngo so urahiherereye azakugororera, bongeramo irindi jambo baravuga ngo mu gifaransa bavuga ngo il te récompensera publiquement, azakugororera ku mugaragaro, niko version y'icyongereza y'igifaransa ivuga. Ndetse no mu cyongereza haravuga ngo he will reward you openly, azaguhembera ahagaragara. Ni ukuvuga ngo wagiye kumushakira ahatagaragara, igihe cyo kuguhemba, igihe cyo kugororera, azakugororera ahagaragara. Haleluya, azakugororera ahagaragara, bose babireba wa mugani. Iyo urebye ugasanga ukareba amahame agenga ibintu, amahame agenga ibintu nuko ibitagaragara ari byo bibitse ibigaragara. Ni ukuvuga ngo ibigaragara byose tubona bituruka mu bitagaragara, kandi intambara turwana zose mbere yuko tuzayirwana fizikama, mbere yuko tuzayirwana mu buryo bugaragara, mbere yuko izatugeraho mu buryo bufatika turebesha amaso, tuba twabanje kurwana nayo ahiherereye cyangwa se mu buryo bw'umwuka. Iyo rero utayinesheje ahiherereye, ntiwizere kuyinesha ahagaragara. Iryo ni ihame. Kandi ikindi nuko challenge duhura nazo mu buzima akenshi na kenshi ntago zisa nuko zisa uburyo tuzireba mu buryo bugaragara. Ndasubiramo aya magambo. Challenge duhura nazo, ibibazo duhura nabyo mu buzima ntago bisa nuko tubona bisa ahagaragara. Ahatagaragara bisukwabyo, bisukundi, noneho ahagaragara bigasukwabo. Ndabaho urugero. Iyo usoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Samuel, ubona inkuru za Dawidi amaze kwima ingoma muri Israeli. Hari igihe cyageze Israeli igira inzara y'imyaka myinshi igera kuri 3. Dawidi akubita hirya akubita hino. Ndumva umuyobozi wari we wese wahura n'ikibazo kikamara imyaka 3 aba yarakoze iyo bwabaga ashakisha igisubizo cy'icyo kibazo, ariko kikamara iyo myaka yose. Sinzi icyo yakoze, ariko iyo biza kuba muri iki gihe yari guhamagara inama ishinzwe crise, ishinzwe kureba ubutaka uko bumeze, kuhirira imyaka ngo barebe, kureba ikirere. Ministere y'ibiza yari gutumirwa muri iyo nama kugira ngo itange inama, abahanga batandukanye bakagerageza gukora inyigo. Ariko ibyo byamaze imyaka 3. Imyaka 3 ishize Dawidi ajya gushaka Uwiteka. Dawidi yinjira hihereranye n'Imana. Yinginga Imana, arayibwira ati Mana ya Israeli, niki cyabaye muri iki gihugu? Niki cyabaye ko twagerageje gushaka mu maso hawe, ko twagerageje gukiranuka? Niki cyatumye tugira inzara y'igihe kingana gutyo? Umuziki Uwiteka yamubwiye biratandukanye cyane n'icyatera inzara mu gihugu, biratandukanye cyane n'ikirere, biratandukanye n'ubutaka, biratandukanye no kugwa kw'imvura cyangwa se kutagwa. Kuko Imana yaramubwiye ngo ibyo byose urimo guhura nabyo byatewe na Sawuli yishe abagibiyoni. Mwibuke ko abagibiyoni ni babandi bahuye na Yosuwa mu rugendo rwo kuva mu butayu, kuva muri Egiputa, kuva mu butayu bambuka bagira mu gihugu cy'isezerano. Hanyuma akora nabo amasezerano yuko atazabagirira nabi, yuko bazabana b'Isirayeli batazabagirira nabi. Hanyuma igihe Sawuli yari amaze kwima ingoma, abagirira nabi, arabica. Sawuli yari yaravuyeho, yari yarapfuye, yari atakiriho. Ku ngoma ya Dawidi ingaruka za Sawuli ziragaragara. Utekereze nawe uri mu bibazo nk'ibyo bya krize ikomeye, ugashaka igisubizo cyabyo ukakibura. Imana ajya kukubwira ngo ibi byatewe na Sawuli yishe abagibiyoni, none rero igisubizo gihari, jya gushaka abagibiyoni. Bavandimwe inshuti z'Imana, dukemura ibibazo aho tutagomba kubikemurira bikabyara ibibazo kurushaho. Kuko iyo ibibazo, uburyo bwose Dawidi yashatse gukemura ibyo bibazo, ntago yari gukeka ko ari abagibiyoni barimo kubitera. Igisubizo cyabaye ikihe? Igisubizo cyabaye cyuko abagibiyoni basabye abana nibura 7 bo mu muryango bafite amaraso ya Sawuli
kugira ngo babice babamanike, ahasigaye ikibazo kirangire muri Israel. So iyo rero tudashoboye kujya kwiherana n'Imana ngo tumenye uburyo turwanya challenge duhura nazo, ibibazo duhura nabyo, ngo tuyoboze Imana idufashe, Imana itubwire igiduhe igisubizo cy'ibibazo duhura nabyo, rimwe na rimwe tubikemura nabi, tugafata ibyemezo bitari bikwiriye gufatwa, bigatuma dukora amakosa menshi cyane. Ijambo ry'Imana riravuga muri Yeremiya ibice 33:3 aravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye ibiruhije utamenya. Ibyo rero bisaba kugira ngo ujye handi hiherereye utabaza Imana, wiyereke ibibazo bihari, ikwereke ishusho y'ibyo bibazo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Uku kwiherana n'Imana ni bifite umumaro ukomeye cyane. Mwibuke narimo mbabwira yuko wiherana n'Imana abantu batabizi, abantu batabibonye, ukikingirana, ariko yajya kuguhemba ikaguhembera ahagaragara. Niko byagenze kuri Dawidi yabaye mu butayu, yabaye mu ishyamba, yabaye mu mukumbi aragira, ari intama zimureba gusa, nta wundi muntu umubona. Amakuru yaje kuyatanga nyuma, avuga ko yishe idubu, yishe intare. Ibyo yabisobanuye nyuma. Ibyo byamuhaye akanyabugabo kushobora kuneshereza idubu mu ibanga, ukaneshereza intare mu ibanga, nta muntu uhari, nta ubimenya, nta ubirikodinga. Ibyo biguhesha kunesha Goliath ahagaragara. Ni ukuvuga ngo mbere yo kunesha Goliath ahagaragara, mbere yo kugira intsinzi ahagaragara, ugomba kubanza kuba waranesheje idubu n'intare ahatagaragara, nta muntu ubireba, bikaguhesha kuzabona intsinzi ahagaragara. Daniyeli, abantu batangajwe nuko Daniyeli intare zitamuriye, barahurura, biravugwa ku maradiyo, amatangazo aratambuka, bati Daniyeli bamutaye mu rwobo rw'intare, za ntare muzi boroye bashonjesheje kugira ngo zize kumutanyaguza, yagezemo ziramwihorera, araramo burinda bucya, bamukuyemo mu gitondo. Abantu bati gitangaza kirabaye. Ibyo barabibonye, ariko umunsi afata gahunda yo kujya yikingirana iminsi inshuro 3 ku munsi mu nzu ye, nta wigeze amenya ko ibyo bintu byabayeho. So tumushaka mu ibanga, yatugororera akatugororera ahagaragara. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndashaka kuvuga inyungu enye dukura mu ibanga, dukura mu mwiherero n'Imana. Hanyuma ndaza gucumbikira hano. Iyi nyigisho tuzayikomeza, ni inyigisho ndende cyane, nifuza yuko twazakomeza kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa ibanga ryo kwihererana n'Imana mu mwiherero. Inyungu ya mbere nuko iyo wihereranye n'Imana ushobora kwimenya, bituma wimenya, umenya uwo uriwe. Murabizi iyo uri hanze hano uba wumva ukomeye, kandi akenshi dukunda kwigereranya n'abantu. Ibyo ari byo byose ndakiranuka kurusha kanaka, ibyo ari byo byose ndakomeye kurusha kanaka, ibyo ari byo byose ndi mwiza ugereranije na kanaka, ibyo ari byo byose ntacyo mbaye. Niyo duhuriye muri amasengesho yacu duhuriramo turi benshi turimo dusenga, urasa ukavuga mu ndimi, nkavuga mu ndimi, nkavuga ya masengesho ameze nka poeme, ameze nk'ibintu twamaze kubloka, ugahamagara rwose giti cy'inganzamarumbu, sambu itarumba, byiringiro by'abagugamo bw'abakwizera. Mu bitekerezo byacu nigeze kumva umwana umwe arimo gusenga isengesho, aravuga, ndamwitegereza nsanga arimo aravuga n'amagambo atazi icyo asobanuye. Mubajije arambwira ngo niko yakuze yumva se asenga. So ayo masengesho turayasenga muri rusange, tukanabitunganya bigasa neza, tukarangiza neza, ubona ko turi abahanga mu gusenga. Ariko niwinjira hiherereye n'Imana, uzashobora gusuka umutima wawe kandi udashobora kwigereranya n'umuntu uwo ari we wese. Niwigereranya n'Imana uzasanga uri umunyabyaha, niwigereranya n'Imana uzasanga uri umunyantege nke, uzasanga wishyira hejuru. Imana igucanira urumuri rwayo rukagucana mu mutima, ukisanga uri umunyantege nke, ukaririra Imana, ukasuka ibimyira imbere y'Imana, ugataka, ukaboroga, ukabwira Imana ngo ndi mubi, ndasa nabi. Imana ikakubwira ngo waje, yego, wansanze hano, yego, reka nkubwire uwo uriwe. Imana ikakuhishurira. Ibyo bizagutera kwihana. Numara kwihana
ushobore kwigira imbere ho gatoya. Umuntu atarimenya, atarisobanukirwa, ntashobora no kwihana. Ugomba rero kwisobanukirwa, ugomba kwimenya, ukamenya uwo uri we, ukamenya amafuti yawe, ukamenya intege nke zawe, kuko rimwe na rimwe hari igihe turabyitiranya rwose. Mwibuke Dawidi igihe yasibaga kujya ku rugamba, agasiba kohereza abandi basirikare bagasiba. Dawidi Bibiliya avuga ngo yarimo kugendagenda hejuru ku gisenge gutya, ngo abona umugore w'abandi arimo koga hariya muri dushe. Amubonye abona asa neza, abona afite ikimero cyiza, aramurunguruka, abona rwose aramushatse. Atuma abantu baragenda baramumuzanira, bamugejeje mu rugo, aramusambanya. Amaze kumusambanya, umugore arataha bisanzwe. Umwami yumvaga ko ari umwami nyine. Umwami ntakorwaho, umwami ni igitangaza. Iyo akoze disikuru nta nubwo wamenya ko yasambanye. Iyo ahamagaje ingabo aziha briefing, aziha umurongo zigenderaho, ntiwamenya ko ari umunyamafuti. Yabikoze, yabitwikiriye, ntacyo bitwaye. Bukeye umugore aramutumaho, aramubwira ngo burya kuva cyagiye duhura sindabona imihango, birashoboka ko naba naratwaye inda. Umwami aramubwira ati humura, mfite uko nzabigenza, genda umwami, nshoboye ibintu byose, nabikora nabitunganya, humura. Bukeye mu gitondo umwami atumaho umugabo we araza. Ageze aho aramushimira, aramucaza muri Palais Royal. Umugabo amuhaye icyo kunywa, aramusindisha, aramuganiriza, aramubwira ati okay, ndagushimira wakoze umurimo mwiza, uyu munsi ndashaka kujya kuruhuka mu rugo. Icyo yashakaga nuko umugabo agenda akabonana n'umugore we, hanyuma yanda ikamwitirirwa. Ibyo byose uba ufite ubutware bwo kubizimanganya no kwerekana yuko rwose nta kibazo, mfite uko mbitekinika, mfite ubushobozi, nta kibazo. Nubwo wari wakagira umutima wumva ko wakwihana. Hanyuma ibyo arabigerageza rwose biranga neza. Umugabo yanga gutaha mu rugo. Umugabo wari inyangamugayo, umugabo wanze gusiga abandi ku rugamba ngo ajye kuryamana n'umugore we, arabyanga. Bukeye umwami afata icyemezo cyo kumwicisha, amuha urwandiko rumwicisha, arwohereza umugaba w'ingabo. Agezeyo bamushyira ku rugamba, baramwica. Bamuha raporo ivuga ngo wa mugabo twamaze kumwica, yapfuye, bamwishe. Umwami aravuga ati voilà, icyo nashaka kugeraho nakigezeho, nta kibazo. Akomeza kuyobora inama, akomeza gukora akazi ke, atazi yuko yacumuye ku Mana, atazi ko yakoze ibyangwa n'Imana. Nta mutima umucira urubanza. Bukeye ahura n'Imana gutya, akubitana n'Imana, Imana iri mu muhanuzi w'Uwiteka. Natani aramusanga, aramubwira ati nyakubahwa rwose hari ikibazo gihari nashaka kukugezaho. Aramusobanurira, amubwira ubuhanuzi Imana yamutumye. Uriya mugabo umufata nk'Imana yahuye na Dawidi ari babiri bonyine, nta butware, nta bwami, nta mapeti, nta mwanya wo kwiyumva. Hanyuma umugabo arashonga wese, aramanuka yikubita hasi, amenya ko ari umunyamafuti, amenya ko ari mubi, amenya ko nta kigenda cye, aca bugufi imbere y'Imana, yambara ibigunira, atangira kuririra Imana. Utarisobanukirwa, utarimenya, ntushobora kwihana. Kandi nutimenya ngo wihane, uzakomeza gupretendinga, uzakomeza kwishushanya, ubikinamo gutya. Kandi ndabizi neza hari abantu benshi cyane bitirirwa izina ry'Imana, babaye mu buzima bwo gushushanya rwose. Abantu bakamubona ko ari umuntu mwiza, akagira imvugo avuga asohotse, akagira n'iyo avuga ari mu nzu, akagira imvugo avuga ku ruhimbi, akagira n'imvugo avuga ari hanze. Ibyo byose ni uburyo bwo kwishushanya. Ariko niwemera ukinjira mu cyumba, ugakinga urugi, ukajyamo, ukabwira Imana ngo Mana ndagukeneye, ndashaka ko undondora, umenye wa mugani wa ya ndirimbo ya 38, undondora umenye ibyo nibwira, umenye imigambi yanjye, uncure intamba zose zimvemo. Ayo magambo kayavugira imbere y'Imana uri wenyine hamwe n'Imana. Imana izakwereka uri we, uzasanga uri umwanda, uri umuntu ukwiriye kubabarirwa. Icyakora uzaba ufite amahirwe y'uko uri imbere y'umukiranutsi, uri imbere y'Imana yera kandi itunganye, uzasohoka aho ngaho yagutunganyije, yakwambitse kamere yayo, kandi uzashimira Imana. Cya kabiri, inyungu ya kabiri yo kwiherana n'Imana, nuko iyo wihereranye n'Imana, Imana iguhishurira ibihe urimo kunyuramo, ikaguha n'igisubizo cyangwa urufunguzo wakwinjirana muri ibyo bihe. Bavandimwe, inshuti zanjye,
dufite ibibazo bikomeye cyane byo gushaka gukemura ibibazo mu buryo bwacu, mu mitekerereze yacu. Reka nkwereke mbaho urugero rumwe. Mu mibare yacu yo kuvuga ngo nanjye ndashaka kuba i Kigali meze neza, nubatse inzu ya etaje, umugore wanjye afite imodoka agendamo, nanjye mfite imodoka ngendamo, abana banjye bafite imodoka ibatwara ku ishuri cyangwa se biga mu mashuri meza. Ibyo bizatuma ubona akazi i Rusizi, ujye kugakorera Rusizi, umudamu nawe akabona i Kirehe, nawe ajye gukorera i Kirehe, mwese mufite imishahara minini izashobora kubakira inzu. Ubwo ni uburyo mwahisemo bwo gukemura ikibazo kugira ngo muzashobore kugera kuri za nzozi zanyu. Kandi rwose kugira inzozi no gushaka kugera ku bintu byinshi ntago bibujijwe. Kurota ni ubuntu, ntago babyishyuza. Wemerewe rero kurota ibingana n'uko ushaka, n'ibyo ushaka kurota. Ibyo si ikibazo. Ariko noneho urimo urashaka gukemura ikibazo cy'ubukungu, ukaba urimo guteza ikindi gikomeye cyane. Tekereza abana bari i Gikondo, babana n'umukozi, noneho umugore agakora i Kirehe, umugabo agakora i Rusizi, bose bahurira mu rugo muri weekend. Uratekereza icyo kibazo waba ukemura ikibazo cy'ubukungu? Yego, niyo nzu ya etaje uzayubaka, nizo modoka uzazigura, ariko abana bazanywa urumogi, abana bazaba ibirara, bazanywa urumogi. Zaburi ya 25 ku murongo ngira ngo ni wa 12 haravuga ngo ninde wubaha Uwiteka azamwereka inzira akwiriye kunyuramo, azamwereka inzira akwiriye guhitamo. Ibyo byose ntiwabishobora ngo umenye guhitamo neza, ngo umenye gukora ibyo ugomba gukora utamenye neza ibihe ndi kunyuramo birasaba bite, ni uruhe rufunguzo nabyinjiranamo. Ibyo rero ubimenya iyo wakinze umuryango ukajya hiherereye, ukiherana na so ureba ibyiherereye, ukamubwira ngo dore ndi guca muri izi challenge, ndi kunyura muri ibi bibazo, ndi kunyura muri ibi bibazo, ariko sinzi uko nabisohokamo. Jewe mu bitekerezo byanjye numvaga nabikemuranya, ariko sinzi uko ubitekereza. Uwiteka kubwira ati rwose dore uko wabikemura, dore icyo wahitamo niki, dore icyo wahitamo niki. Mwari muzi ko hari igihe umuntu akenera akazi akadepoza ahantu 10-15 ashaka akazi, umunsi umwe imiryango yose igakingukira icyarimwe. Yamara gukinguka ukabona hariya baragupropoza amadolari 10,000, hariya ni 7,000, hariya ni 12, aha ni 5, aha ni 3. Umuswa rero azareba ahantu hari umushahara uri hejuru, avuge ngo aya nimpembwa amadolari 12,000 umwaka umwe, dore ibibazo nzakemura, agahita yijugunya hahandi. Ntazi nimba ari kampani y'abadayimoni, ntazi nimba azahura n'ikihe kibazo, ntiyitaye ku ngaruka, agahita yinjirayo. Ariko umuhanga azajya mu cyumba abaza Imana ngo Mana, ko nzi ko ibyo mbona byose ari wowe bimpa, iyi miryango ikinguye ni wowe wayikinguye cyangwa ni Satani wayikinguye? Mwari muzi ko Satani nawe akingura imiryango, kandi rwose akaduha za opportunity ziri aho ngaho. Iyo tutabaye maso ngo tube mu mwanya Imana dushakamo, dushobora kwinyira muri opportunity twahawe n'umwanzi, tukibeshya yuko ari Imana yakinguye umuryango. So ukeneye kujya imbere y'Imana, ukirana n'Imana kugira ngo umenye uburyo wabonera igisubizo ibibazo uhura nabyo buri munsi. Ubuzima tubamo bwuzuyemo ibibazo. Mu ngo zacu hari ibibazo, mu itorero, muri ministry hari ibibazo, mu kazi dukora hari ibibazo, mu bana twabyaye mu rubyaro rwacu hari ibibazo. Hari ibibazo impande zose. Wabikemura gute? Wabiha umurongo gute? Jya imbere y'Imana, wiherane n'Imana, uzabona igisubizo cy'ibibazo byose wibaza. Icya gatatu, inyungu ya gatatu, kuba imbere y'Imana bizatuma usobanukirwa neza umuhamagaro wawe. Uhamagarirwa gukora iki? Ni iki kintu waremewe? Ni iki kintu wavukiye? Ni iki kintu ubereyeho? Kuko nta muntu n'umwe uriho uri impanuka. Buri wese afite icyo yavukiye, afite icyo yaremewe, afite icyo yahamagariwe gukora. Uko byagenda uko ariko kose, waba waravutse amezi atuzuye, waba waravutse ku mugabo n'umugore bataziranye, bahuriye mu nzira gusa, akamusambanya agahita apfa cyangwa se agahita agenda akajya kure, ntibazamenyane. Waba waravutse mu buryo bw'ikinyendaro, waba waravutse mu buryo wavutse ubwo ari bwo bwose, kuba harabayeho kuvuka kwawe nuko Imana yashatse kuvuka, kandi hari specific cyangwa se hari umwihariko ufite imbere y'Imana.
Igitangaje rero kandi kibabaje ni uko hari abantu barinda barangiza ubuzima bwabo bwose batarigeze bamenya icyo baremewe n'icyo bavukiye. Birababaje cyane. Umugabo umwe yigeze kuvuga, aravuga ngo kwirimbi, ku marimbi aho bashingura abantu, ngo niho hari ubutunzi budasanzwe buruta ubw'abandi bose. Ngo kubera iki? Kubera ko hari abantu Imana yashizemo ubutunzi bukomeye, bakarinda bapfa bakabusubiza bakabujyana ku irimbi batarigeze bagira ikintu na kimwe bakora. Mu yandi magambo, ubutunzi bwabo bwibereye hariya ku marimbi. So ubwo ukwiye, kimwe muri achievement ikomeye cyane wagira ni ukumenya impamvu yawe y'ubuzima bwawe, impamvu yawe yo kubaho. So ntago wayimenya rero, ntiwayisobanukirwa. Wakora byinshi, waba umukanishi, ugasanga umuganga arakubwira nabi, aragutonganya, uri umurwayi, kandi ukibaza uyu muganga wambaye itaburiya y'umweru bisobanura amahoro, bisobanura gutuza, ni gute arimo kuvuga nabi? Wa muganga rero ntiyagomba kuba umuganga, yagomba kuba umukanishi ukubita inyundo, akajya agira gutya agafungura za tournevis na outillage, ariko yarabyibeshya ajya kuba umuganga. Umuganga muri deontologie medicale babigisha kuvuga neza, kuganiriza neza umurwayi, bafite methodologie babigisha yo gufata neza umurwayi, ariko asanga byaramunaniye kuki ntabwo ari cyo yaremeye gukora. Ikintu gitangaje rero nuko ibyo dukora twebwe tubikoresha ibyo byagenewe gukora, ariko twebwe twaremwe n'Imana ntabwo dukangukira gushaka kumenya icyo twaremewe. Ni gusanga muri ministry umuntu aratangira ministry uyu munsi agatangira asura imfubyi, ejo agahindura agasura abapfakazi, ejo bundi akajya kwa muganga gusura abarwayi, ejo bundi agashaka abana bo mu muhanda, ejo bundi akajya kujya yigisha abadamu uburyo bateka neza kugira ngo abagabo babakunde, ubundi akajya, ugasanga arahora mu bintu bihora bihindagurika gutya, ntagire ikintu yicaramo ngo abe stable. Nyamara muri ibyo byinshi ukora kandi byiza, harimo icy'ingenzi, harimo igikwiriye. Haleluya, harimo ikintu gikwiriye. So uzasobanukirwa neza impamvu yawe yo kubaho, icyo waremewe. Uzagisobanukirwa ryari? Uzagisobanukirwa ari uko washoboye kwinjira mu nzu, ugakinga urugi, hanyuma ukavugana n'Imana. Impamvu ya kane ari nayo ngiye gusorezaho, kugira ngo izo mpamvu nzagenda zisobanura muri episode ziri imbere, ariko uyu munsi nashatse kugira ngo mvuge gusa muri rusange. Impamvu ya kane nuko kwiherana n'Imana bikuza ubusabane bwacu n'Imana kandi bwa buri gihe. Nta bwoba tugira, nta mushiha, nta mpungenge, bikuza kwizera kwacu, bigakuza ubusabane bwacu n'Imana, tugahora kandi uko usenze Imana ikora, ubusabane bwawe bwite n'Imana. Abenshi dukunda kwihisha mu bandi, tukaba abantu bakorera Imana muri korali, tukaba abantu bakorera Imana mu itsinda, tukaba bakorera Imana muri departement y'abagabo, tukaba bakorera Imana muri departement y'abagore, tukaba abantu bakorera Imana muri rusange. Ariko ibi bizatuma rwose ubusabane bwacu n'Imana bukura. Kandi igitangaje nuko abantu benshi bazi ko gushaka ubusabane n'Imana, ubushaka ari ukuri pasiteri uzajya kwigisha kugira ngo Imana izaguha inyigisho, ubushaka kubera kuri umuririmbyi uzajya kuririmba ugira ijwi ryiza. Oya, umuntu uwo ari we wese akeneye ubusabane n'Imana. Kutagira ubusabane n'Imana ni ishyano rikomeye cyane. Kudasabana n'Imana ngo umenye ngo Imana iranshakaho iki, genda ishakaho iki. Niyo mpamvu tugwa mu mutego wo guhora dusenga ariko tugiye gusaba Imana. Ibyo rero ntabwo ari byo ndimo kwigisha. Ndimo kwigisha ubusabane n'Imana budashingiye ku byo impa cyangwa se ku byo nange nyikorera. Oya, ntabwo ari ubusabane bushingiye kuri ministry nkora, cyangwa ari ubusabane bushingiye ku mugisha nsaba Imana. Oya, ni ubusabane bushingiye ku mubano mfitanye n'Imana, kandi umubano ushobora gutuma ushobora kugenda ukura uko bukenda uko bwije, ukampa favor, ukampa igikundiro imbere y'Imana. Wowe ukora muri biro nka customer care ukeneye ubusabane n'Imana, nibwo uzashobora kwakira abantu neza. Wowe ukora nk'umusirikare uri ku burinzi ukeneye ubusabane n'Imana, nibwo uzashobora kurinda igihugu neza. Wowe muganga uri mu bitaro urimo kuvura ukeneye ubusabane n'Imana, Imana iguhishurire uko ukwiriye gufata abo barwayi. Wowe pilote utwaye indege ukeneye ubusabane n'Imana, ushobore kugeza indege aho igiye. Wowe pasiteri ukora umurimo w'Imana ukeneye ubusabane n'Imana kugira ngo uyobore imitima y'abantu mu bwiza bw'Imana.
uwo ari we wese mu rwego urwo ari rwo rwose akeneye ubusabane n'Imana. Niyo mpamvu kwiherana n'Imana atari ikintu cyo gusuzugura, atari ikintu cyo kukerensa, atari ikintu cyo kudakora, ahubwo ndagukangurira wowe wamenye Yesu Kristo umwami n'umukiza, ukaba ushaka kugira nawe ubusabane bwimbitse, shaka umwanya, ntago wawubura. Uko utabura umwanya wo guhumeka niko utabura umwanya wo gusenga. Ntago ngewe njya nemeranya n'umuntu uvuga ngo muri iki gihe ndi bize cyane niyo mpamvu ntabasha gusenga. Nta uba bize ku buryo udahumeka se? Nimba uba bize rimwe na rimwe ukamara iminsi 3 udahumeka, aho ngaho nakwemera ko no gusenga utasenga. Ariko nimba uhumeka, nimba urya, nimba ugenda, nimba ukiriho, ugomba gusenga. Bibiliya iratubwira ngo musenge ubudasiba. Ikinyarwanda gikoresha ijambo ubudasiba, ariko Icyongereza kivuga ubudatuza, without cease. Ni ukuvuga ngo ntugomba gutuza, ntugomba guceceka, ugomba kuba muzima bwo guhora winginga. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Tuzakomeza iyi topic kandi turizera yuko tuzakomeza gufashwa n'Imana kugeza ubwo twese tuzumva ko ari ngombwa ko dufata ibihe byacu byo gusenga. Nababwira inkuru z'umuhanuzi Elisa na wa mupfakazi Imana yamukoresheje. Abantu bagiye biherana n'Imana n'icyagiye kivamo tuzabiganiraho. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi ibagirire neza. Ntiwibagirwe gukora like, ukore na subscribe kugira ngo uzashobore gukomeza kugenda ubona inyigisho zacu. Imana ibaho umugisha. Shalom shalom.